nk'umukozi w'Imana byagenze gute kugira ngo muryamane nange byarantunguye yarambwiye ati hari byari hari mu situation mwari nijoro hari kumanwa hari mu masaha ya saa mbiri z'igitondo nuko ubwo ndangije ambwiye ati nk'umugore wanjye nyakira ambwiye ati abana bari bahari be bagiye ku ishuri boze ambwiye ati senda kwakira gute ko nta kintu mfite nakwakiriza atese ukuzi umugore n'umugabo kumugabo aba yagiye umugore yakira gute umugabo ndibazaho birancanga ko ntabwo by'abagore n'abagabo biza ruki kubera imyaka yawe ndavuga ati se uyu ni Silas uyu ni umuntu nzi birancanga njyara ahantu kure urumirwa yego biranyobera pe ndibazaho nyuma arabinsobanurira ndabimenya ubwo niko kwita tujyamana rero yaje ari umukozi ariko byarangiye abaye nyirurugo kubera ko twite kandi bivugwa ko ngo atari ubwa mbere ikintu gitangaje nge nasanzeyo cyanambabaje nuko sirasabara ngo nta kintu yarabamariye nge makuru ahari nange nyuma kumenya ko afunze nagiye kureba nsanga koko afunze kuri ribu ariko amakuru ahari bamushinja viyo nyine umwana muto yateye inda utagejeje imyaka abana nyine ubuyobozi bwarabanza abana narabafashe imana nawe twatagusanze ababyemera nta wundi muntu ashinze niwe ashinze none ko ari ukuri bakaba bari kuvuga ukuri ikibazo ufite ni iki wenda reka mbamarujije abantu benshi abakunzi bacu kuri Silas Silas muzi atari kumukurikirana ku mavideo cyangwa mu ndirimbo ndamuza live twaraturanye twaranakoranye umurimo w'Imana ahantu hamwe nibyo koko ya abantu benshi badukurikirana cyane bari Nyagatare nabandi badukurikirana bari ahantu muri za Rukomo barabizi twakoranye umurimo w'Imana Silas yari umucuranzi abagore benshi baraje bajya imbere ya kamera bamushinze ibintu nk'ibyo yageze gusiga umugabane najya Uganda abayigiye kinini cyane hata y'umudamu Silas yakeneye umukobwa ariko umukobwa mukenera cyane kurusha Silas aho yemeye kuva mu kazi akaza kuba kwa Silas for free bra ntago yahembwaga yese ku rwego ngo yikorera umutware musaza wagiye kumusaza niwe witaga kubana umukobwa ababazwa n'iki n'abana yemera gusiga akazi yakoraga ikanombe araza aragenda ajya kwicara uretse gatoya akantu reka urakoze akantu reka nkavane mu rujijo nagwa ibi bintu birimo kuba muri gospel gusa oya n'ahandi hose birahari ahubwo ikibazo ariko turimo kubona ni itoroshi y'abantu bose itunzwe nago ariho birimo kuba uyu munsi ni itoroshi reba itoroshi y'abanyamakuru y'ababigize umwuga n'abatarabigize umwuga y'amashosho media y'inzego z'ubugenzacyaha zose nose ubureka ngo ubaze yego ubu uwo bitafata ku mavuta ngo bagiye gupimisha bitafata ku mavuta ngo barebe ikibazo afite mu mutwe yego ubundi baravuga ngo uru ngo iyo wanywe ibiyobyabwenge niba agera kuri zero gushya kuri 20 ariko ngo bakubisa ka mashini ikaze nanone bakunze ba Dia Wacu TV atwongeye kubasoza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo aho muherereye hose turabizi ko mudukurikirana muri hirya no hino hatandukanye kuri iyi si yacu mu byukuri turabasuhuje cyane reka mbonereho gushimira abantu by'umwihariko abarimo batwereka uburyo bakurikirana ibiganiro byacu bakora subscribe like comment n'ibindi bitandukanye bagenda bakora kugira ngo batwereke ko badushyigikiye ya mbashimiye ku ruhande rwanjye amboneraho kandi no kubabwira ko narimaze iminsi nsa nk'utaboneka hano kuri Dia Wacu TV ariko ndi inyuma ya kamera nanone ubwo mvuze gutyo reka mbonereho kongera no kubibwira cyangwa kubiyibutsa agenda Tom uri kuri mikoro kano kanya rero imbere ya kamera turi kumwe n'umukunzi wanyu mumenyereye cyane pastor muhaye ikaze muri iki kiganiro urakoze cyane Tom
Yego. Namahoro wararanye. Namahoro meze neza cyane. Imana ikurinze gutesa. Mhm. Pastor Nubireba. Juri de vibe. Ah. Nubu ufite imbaraga cyane. Ufite imbaraga. Sa meze neza cyane. Pastor z'ikintu gitumye uyu munsi none ufite imbaraga ndi no mu buryo budasanzwe noneho. Ukurimo konyumva. Nuko ikiganiro tugiye kugirana kakanya. Ni cyiza se buri? Ni cyiza none ngize n'amahirwe kugikorana nawe n'umushumba. Kirababaje. Kirababaje nibyo ariko nge ndi bukubwira impamvu numva kubwanje nishimye kuba ngiye kugikorana nawe. Gusa tuboneraho umwanya wo gusuhuza abakunzi bacu, abakunzi ba Dia Watch TV, tubashimira ubwitange bakora badahwema kutugaragariza badukurikirana batureba basheringa ibiganiro byacu ba ya Imana ibaho umugisha kandi twongera gushishikariza batarakora subscribe badufasha bayikora like comment share be badufashe kubera yuko ndi bimwe mu bidufasha kutuzamura niyo nkunga ya mbere yego ikomeye kuruta izindi kuduha gukora subscribe gusharinga comment iyariyo yose comment yariyo yose iradufasha na like so biradufasha niyo nkunga ya mbere tugusaba kugira ngo tubashe kugenda neza tuguwe neza ikindi mbone yo gusuhuza abantu bose b'impande zitandukanye abumva ururimi rw'ikinyarwanda n'abandi bagerageza kurwumva yego bose turabashuhuje mu izina ry'umwami Yesu turabakunda hanyuma Tom ushimishijwe n'iki pastor ikintu cinshimishije reka wenda ngosoremo gakene kuvuga ikintu cinshimishije ya kirambabaje ariko nanone hari impamvu nakubwira nishimye kubera ko ngiye gukorana nawe iki kiganiro tugiye gukora cyangwa tugiye kuvuga ku mugabo witwa Silas ibya Yesu ni kumurongo ni ku nkuru y'umuntu yego umugabo witwa Silas cyangwa se ibya Yesu ni kumurongo niko abantu bamumenyereye ushobora no kuvuga ngo ni Silas ibya Yesu kumurongo ibya Yesu ni kumurongo Silas ibya Yesu ni kumurongo yego yego hanyuma impamvu nishimye kuba iki kiganiro ngiye kugikorana nawe nuko ibya Yesu ni kumurongo Silas umwemera nk'umukozi w'Imana umuntu wari we wese aba umukozi w'Imana yego tura tuzatandukanye umukozi n'umwana yego jewe umuntu wari we wese kwisi numukozi w'Imana ubizina numukozi w'Imana yego ndero ndamwemera umukozi w'Imana yego ariko so umwana w'Imana byashoboka yuko ari umwana w'Imana kubeshya ataba umwana w'Imana oya nuko waruvuze utyo waruvuze te urabyemera ko byashoboka kuba umuntu wari wese umukozi w'Imana dega n'umwana wa Satani ashobora kuba umukozi w'Imana yego turacyemera ndacyemera cyane niyo mpamvu navuze ngo ndamwemera nk'umukozi w'iki w'Imana w'Imana simbizi kuba umwana w'Imana byo n'umwihariko ariko mu gihe cyose ashobora gukora kandi gukora nago bivuze bisobanuye kuba uri umukozi nago bimininga yuko uri umwana muri urugo rw'ukoramo yego icyakabiri ushobora no kuba umwana kandi umwana mu rugo arakosa yego akora amakosa Ubuse twahere tuvuga ngo Silas si umwana w'Imana cyangwa ubuse twese tubayeho gute ujya ngo tubaye turabera oya aha abanyamafuti menshi iki kiganiro byari kungora iyo ndamukanye ikoranya n'undi muntu utari umushomba cyangwa utari umukristo wenda cyeka uri biri buze gusa nk'ibyorohamo yego pastor ni inkuru irimo icicikana ku mbuga nkoranyambaga inkuru y'umugabo witwa Silas ibya Yesu ni kumurongo aho avugwa bivugwa ko yabatawe muri yombi yego kugeza isaha afunze azira gutera umwana w'umukobwa umukozi we inda n'umwana w'umukobwa witwa niba ngo ari nikuze nikuze divine divine yego yego iyo ni inkuru rero kugeza uyu munsi yabaye impamo aho n'uwo mwana w'umukobwa yatangiye kugaragara ku ma televiziyo atandukanye arimo atanga ubuhamya bwe uburyo process uburyo byagenze kugeza uyu munsi atwite hanyuma pastor iyi nkuru ndakeka nawe wayirebyeho cyangwa uyifiteho amakuru ndayizi nayikurikiranye yego
ambere na ambere uyu mugabo Silas uburyo wamubonye nibwo buryo warusa ibi bintu wari witeze ko byamubaho cyangwa byabaho nta muntu kwisi bitabaho kire kutambaye umubiri ibyabaye kuri Silas ntagara ubusobanuro bwo kare wenyine wa mbere bibayeho cyangwa byabaho umuntu wari wese byamubaho nayo mpamvu igihe kimwe afashe umugore wasambanaga bamaze kumufata yego bamushyira umwigisha baraje abambwira ngo uyu muntu ngo twamufasha sambana kandi itegeko rivuga ngo utarakora iki cyaha bambe uwafashwe akora iki cyaha yego aterwa amabuye itegeko rya Mose Bibiliya tubwira ngo nuko Yesu yandika ariko byanditse sibyo nubwira bwababibonye nawe byavuzwe ariko avuga ijambo rimwe avuga ngo utarakora iki cyaha namutera iki ibuye bishatse kuvuga iki sindi mushyigikire icyo Silas yakoze yego ariko kandi sindi wo kumucira hiteka ibintu ni bibiri sinshyiki ibyo yakoze yego sinemeranya nabyo ariko kandi sindi wo kumutera amabuye icyo uracyumva ndacyumva cyane simushyigikiye kuko nibikwiriye ariko nanone ariko nanone sindi wo kumutera amabuye yego kubera iki mbonye ari umworera cyangwa ari inzira ndende ariyo kirimo gutwara abantu benshi baba bakristo baba atari abakristo baba ari abagabo bakuru baba n'abatoya yego ni inzira irimo gutwara abantu benshi niyo mpamvu rero yego nari bimutera mu buye ariko simbura kuyivugaho none se pasteur ubundi je akakanya nibwo mbashije kumenya ko Silas ari umugabo ufite urugo ufite umuryango umugore n'abana ubundi najyaga mubona muri ziriya ndirimbo ze nkabona n'umusore yego kandi nyakari nako benshi batandukanye bari babizi hanyuma uyu munsi wa none niba ashaka gukora ibintu nka biriya ku mwana w'umukobwa noneho ni n'umwana muto niba abashije kubona ira video cyangwa abashije kubona uriya mwana umwana muto ya hanyuma wenda reka mbamarujije abantu benshi abakunzi bacu kuri Silas je Silas muzi atari kumukurikirana ku ma video cyangwa mu ndirimbo ndamuza live twaraturanye twaranakoranye umurimo w'Imana ahantu hamwe nibyo koko ya abantu benshi badukurikirana cyane bari Nyagatare nabandi badukurikirana bari ahantu muri za Rukomo barabizi twakoranye umurimo w'Imana Silas yari umucuranzi yego mu rusengero rwa mu rusengero mu itorero ryawe iwanjye ajyagaza gucuranga ariko cyane akunda kuhaba cyane ariko ubundi akongera hari undi rusengero rwa Horebu yacurangiragamo ku pasteur witwa Nizeye yajyaga acurangirayo abantu benshi bamutaziraga kazina wa mu pasteur bamutaziraga kazina ngo ka misi ya none ko akundaga kubwiriza ijambo akavuga ngo mu misi ya none so bamuhimba akazina ka misi ya none yego so rero niho yakundaga cyane kuba ari ariko cyane nange nabaga mukeneye naramubonaga mu biterane mu ki byose yego ari umucuranzi so noneho akaba yari umuhanzi ariko ari umugabo ufite urugo dayeri genari bumva yari umuntu uturenzeho yego noneho Silas akaririmba irimbira ndirimbo byaso ni ku murongo abiri yahirimbye mu biterane mutabye nabaga nategwa yarayirimbaga yagiye afite ngindirimbo sikamurenye cyane yakunda gukoresha no tuza gutegura igiterane kinini hazamo abahanzi batandukanye hajemo abantu abahanzi batandukanye barimo bita Theo bose babireba harimo nabandi batandukanye andi nundi wirabura bamwitaga ngo ninde tubana mwibuka neza umuhanzi yakunze kugenda afasha abahanzi bazamuka ba gospel bakunda Silas bamukunze bamusaba yuko bajya ni Kigali bakamufasha guhinda amate kuko ari umuntu uciriritse mu buzima bwo hasi yego Silas bamusaba umugore arabyemera afite umugore n'abana abyari nka 2016 2016 2016 2017 gutyo ngira ngo
hagataho bamusaba barabyemera mugara byemera Silas aragenda gi Kigali batangira kumutwara kuko bahataraho ibintu byo gukinga senyesenye ubusenyo zazikiri nyinshi cyane yego nyinshi buri hantu hose hagomba kuba hari yinuza aramucomeka Silas arazamuka yego amaze kuzamuka makuru ye ntangiye kwa kucyama Silas yakomeye atangiye kujya ku mashusho media atangiye ahantu hesha hatandukanye igihe kirashika n'umuryango wa ngombwa kugira gute kuviyo yego mu minsi yashize haza kubaho case yo gutandukana n'umugore kujyana ibazo n'umugore we baratandukana yego icyo ashaka kuvuga we na mate gusubira hirya iyo ngiyo cyane ubuzima busanzwe bubaho rimwe na rimwe iyo wabaye mu buzima buciriritse bwo hasi ubusitari buravuna yego kumanaginga ubusitari biravuna hari icyo bikwibagiza bikwibagiza umuntu mwabanye mu buzima bwa hafi ya nabwo bikwibagiza ubuzima bucitse waciyemo n'uwa kwemeye icyo gihe yego ariyo mpamvu abantu benshi abastari benshi cyangwa bitwa kuzimana benshi bagiye bategerwa mu buzima bw'ishako agashaka nabi yamara ku mustari makuba kizina yamara kuba natangiye kurebwa akibagirwa baruhanye yego akibagirwa bagize gute uwo baruhanye ubwo ni umuntu umufasha we aha none se ari nacyo ureba buriya nataye imana yamugaruye yamugaruriye hafi yigeze kugenda tewe yigeze no gufungwaho nawe azira kuba ingeso nkize za zitandukanye yego abagore benshi baraje bajya imbere ya kamera bamushinze ibintu nk'ibyo yageze gusiga umugaranye najya Uganda abayaba abayigiye kinini cyane hata umudamu tewarongera aragaruka none se Silas nawe nago yabanaga n'umudamu we nago babanaga bari baratandukanye ya Nduvuga ngo umudamu yaragiye asiga umukozi mu rugo. Uriya mukozi urebye n'abantu ukuntu amakuru uriya mwana yatanze yego. Yari mu buzima iwo bari mu buzima bubi cyane urebye bw'ubukene. Yego. Noneho amakuru ahari avuga yuko uwo mwa Silas yari inshuti y'uwo muryango. Ari kurebye nyine kubaye urumva yari umuntu ufite uko ameze. Yego. Tandukanye nyine akajya bafashwa. Nungo Silas akunda agakoresha umusaza w'umukobwa akaba ari umukozi we. Ariko Silas agakunda akukana akakobwa. Nawe bibaze. Hanu Satani yashaka kwanika kenshi na kenshi wahemutse. Iyo utaciye bugufi ngo usabe imbabazi ko wahemukiye. Yego. Ingaruka byanze bikunzuhura nazo. Ingaruka uhura nazo. Iyo utaciye bugufi ngo usabe imbabazi. Ingaruka uhura nazo. Yego urumva akora biriya ataruka n'umugore wabaza negeze gukurikirana ibiganiro bimwe yagize kugira umugore yagize kurira cyane bamerana nabi barashwana yarongeye ngo afite abandi bagore simbiza ukuntu ibintu bitamenya by'amasho media n'ibindi bintu babavuga ariko pastor tukira aho ngaho abo bagore yaba umugore wa Theo cyangwa se umugore wa Silas ntabwo baba barasezeranye imbere y'amategeko wibe comparinga kubera ko tewe ibyo byaratunganye uyu munsi ari mahoro n'umugore we impamvu ndi kubigarukaho impamvu ndi kubigarukaho mbere Tewo ntabwo umugore wajyaga bagendana ariko basige bagenda Tewo yamaze gushyika ahantu impamvu rero nari mbigarutseho na comparing izo nkuru zombi nuko watubwiye neza ko Tewo ari we wazamuye inumwe mu bantu bafashe yafashe deja afashe byese ni ku murongo rwose gute ibyo arimo akora uyu munsi rero Silas atari marebera ko oya naga murebe ko uyu munsi banone Tewo aha haracicetse nago tuzibya cicekanye ari kubona katuje okay nacyo reka bame namabwiza yagize kuza igihe kimwe adepeze kumuhagarika imusubiza ku gicare mbere ajya kwiga ajya kwiga nacyo reka none watuvuge Silas nkubaza ikibazo nari ngiye kwibariza Silas niba uyu munsi banone atabanaga n'umugore sibyo yabanaga n'abana bane n'umukozi n'abana bane n'umukozi hanyuma atko ubundi tukiraho ngaho uriya mwana burafite nk'imyaka ingahe uko bamurebye uriya mwana bamubaza bavuze ko imyaka atagize ariko
amakuru yaje kuvuga yuko afite imyaka 17 yeah none se niba yamu ikiganiro atanzana amwe yavuze yuko bavuze yuko amaze gushika mu bigenza cyaha bamaje imyaka atangaza 17 yego first of all urebye n'uburyo karakana kari sharp ubona ari umwana ushobora kuba warakuze ikintu wakuze yirondeza ariko ushobora kuba ari mukuru nanje narebye cyakiganiro mbona sa nk'ari mukuru mo nuko wenda nanone byari bya bindi by'abana rukuntu abana tugira ingeso yo kugabanya imyaka ariko naga yaba ariyegejeje yaba ariyo cyangwa ari no hasi yaje hanyuma rero ikintu nashakaga kuvuga giye nakindi nje akenshi nje mbyita ibi byose mbyita ingaruka za cyakiganza bazamura mu rusengero no n'imbere y'amategeko vuga uyu mudamu wanje sinzigiramo ya mukira sinzigiranjya gute gute byanga byakunda umuntu ujya gukora ibintu nk'ibi ngibi uhita wumva ko ikibazo kuba yaratandukanye n'umugore ari we kiriho ntago nabishyira cyane ku mugore kubera ko ari umugore afite uburenganzira bwo kuba yareba akavuga okay bwo dutandukanye reka nshake undi ukuze uza mu bana banje cyangwa se dukomezanye urugendo rw'ubuzima niba kibazo atariwe umwana none umwana w'umukozi none andi makuru mfite nuko afite umwana w'umusore Silas afite umwana w'umusore mukuru rimwe na rimwe yajyaga abwira uri umwana w'umukozi akamubwira ati umuraze hanze si mugiye nahari umuraze hanze si nshaka ko uyu munsi umuraza muze kubera ko urimo yafuhira gura umwana biteye ubwoba ibyo uvuga ko Silas ukurikije amakuru Silas yageze ku rwego rwahuriya mu mukobwa amufata nk'umukozi amufata nk'umudamu we yego yarabanjije ikintu amaze kubona sinzi iyi industry diamond irimo kubera iki abakuzi imana turimo kugenda turaswa umusubirizo tunabyemera yego yarabanjije amwica mu mutwe amubyinira n'umugore agihari numugore Silas agihari akajya amubwira ngo uri madamu kubera ko uri mwana yitwa Nikuze Divine yitaranwa n'umugore we yego aragendera abanza aramuroga mwica mutwe umwana abanza yisetingamo umudamu noneho na muntu numwe watekereza ikintu yuko uwo mwana yaryama na Silas bitewe na Silas uwariwe n'umwana uwariwe yego urabyumva birangiye bishika ku rwego rwaho umugore bashwanye wa mwana arakomeza yibona kwa Silas umwana w'umukene w'umukubise igihumbi umukubise irindazi umukubise 500 umukubise 2 uramwica no nabira kubyumva vuba nako kanya bitewe no umwana ashika ku rwego rw'arakana kari kababaye gacarabutse ashika ku rwego rwaho amara kwakira uwariwe yibura yaramwishe mu mutwe akamwita madamu kumvisha yuko umwana we Esther arabyacya n'abana bo kwa Sese babyacya yuko ari madamu ariko mu mvugo bishika ku rwego naho musaza w'umukobwa yabonye imibanire ya Silas nuwo mwana musaza w'umukobwa asangira yenze arahaguruka carahunga arigendera yego ariko nawe yakoze amakosa kuki atarabuye mbere ngarabura ababyeyi babwa ati nyamune kuyu mwana wacu arapfuye yego urumva kuki atarabuye mbere caragenda amaze kugenda bahaye ubwisanzure umukobwa bisobanuye cy'amakuru nakuyemo Silas yakeneye umukobwa ariko umukobwa mukenera cyane kurusha Silas aho yemeye kuva mu kazi akaza kuba kwa Silas for free bra nago yahembwaga yese ku rwego ngo yikorera umutware musaza wagiye ku musaza niwe witaga kubana umukobwa ababazwa n'iki naba yemera gusiga akazi yakoraga ikanombe araza aragenda ajya kwicara mubana arabakurikirana adahembwa Silas akagenda kamara ku cyumwe akamara bira kamara kwezi hari nawe yamaze amezi abiri aboherereza ibyo kurya umwana abana n'umwana Silas afite wabanaga n'ubumuga wari ufite ubumuga ariko yaritaye umwana yatabarutse urumva aba muri ubwo buzima aba muri yositarago ni ukuvuga ngo uwo mwana yakunze Silas n'ikiganiro avuga katari yizeye atifuzaga kurega Silas
ari wa wamuhasa nasaza kabijya muherwa kumwirengagiza no kutamwumva iyo Silas aza kumva uriya mwana ntabwo bijya gushika ahantu bishika bisobanuye iki rero bisobanuye uriya mwana yakunze Silas kuko Silas yageze gute yamukunze yego ariyo mpamvu kumukunda n'uyu munsi wano nuko byamaze gushika muzini zega tabifite mu jambo ariko n'uyu munsi banone urumva akamufitiye umutima aravuga ati yewe base ku rwego baramata baranwa bamagera ribu bakora barabigenzura basaba ibyangu byo kwa muganga sanga ndatwite ndaza ndabimubwira rihagira icyakoraho aranyihorera urumva rero urujya kwicimbwa ruzi bamazuru yego urumva urujya kwicimbwa ruzi biki amazuru uriya mwana yakunze Silas nubwo ari uruhinja Silas arangije amwihenuraho yiyibagije ibyo yakoze arizo ngaruka gombye kugira gute arimo guhura nazo pastor akiye kandi nk'iki cyatumye Silas yihenura kuri uriya mwana cyangwa amwirengagiza kandi amaze gukora yumvaga yuko nahandi yatekezaga ubuzima babayemo ari ubukene akumva yuko adafite urwe adafite imbaraga zashyika ahandi hantu akibagirwa ko iki gihugu gifite ubutabera ikindi icyakabiri cyatumye amwirengagiza n'urwishe yambwa yego uje kujya kwicimbura kwizaba n'urwa Silas no mustari tubyemere ariko si umustari uri hejuru y'amategeko nago na umustari ujya hejuru y'amategeko oya si umustari uri hejuru y'amategeko si umustari wo kwiyandarika ku umustari bivuze iki umustari bivuze kwiyubaha yego ukihesha gaco kandi ugaha gaco nabandi bivuze ngo uyu munsi wa none rero Silas we yarakabije yirengagiza uri mwana w'umukobwa bivuze ngo iyo aza kumwitaho we yaramwirenga yaramusuzugura suzugura ni wawe none se uko yamwitaga wambere ataramutera inda kuki atakomeje iyo aza kumwitaho ah Silas se uramwana w'umukobwa waravuga ngo yamuhaga amafaranga mbere yamuhaga amafaranga akagura amavuta n'utundi tuntu tega twibuke yaramaze kumuhaga yego icyo ni kimwe kandi Silas we yarabitekereje abone yuko uwo mukobwa ashobora kwikanga amaze kuba umugore amaze kumenya ko afite inda nta kindi kintu Silas ni umugabo mukuru ashobora no kumenya ko umukobwa afite inda kurutugi umukobwa yabimenye yego ashobora no gutanga umukobwa kubimenya tunabyemeranye Silas ni umuntu ufite abana barenze batanu afite abana barenze batanu barenze muri batandatu ni umugabo mukuru rero ashobora no kubyama n'uwo mwana akamenya ko umukobwa afite inda umukobwa atarabimenya Silas yaraza agakoresha tekinike zose zatuma umukobwa hava hakiri kare umukobwa ataramenya ko umukobwa yamenye ko afite inda yarwaye birwa byarwaye Silas aramwirengagiza Silas kumbiwe yarabizi aramwirengagiza amubwiye ati wamaye amafaranga kugura ibintu ibiti sasa byo umukobwa giwabo ajya kureba umunyabuzima wiwabo urumva nk'umunyabuzima nawe mukuru wize amurebye abona na nyina babona naga umwana ari shyashya batoya babwira umwana bati tugomba kwanza gupemera ko tugwa imini na umwana aterekada yego ntabwo bitekerezaga why not Silas atamenye mbere cyuko umukobwa twita ubwo agashakisha uburyo yamwiyambura akamwica hari ibyo bya bindi bigomba kuzana ingaruka zo guhura nabyo yego hari imyaka 25 arayiryada 25 ku bintu by'amafuti kuriya bintu by'imi bya na segonda none ariko pastor umbwije ukuri aho hantu hari ikintu cy'ubukristo kirimo aho ngaho ni iki ubukristo se buri he nyine nk'umuntu warumenyere guhagarara ku mastage akabwira abantu ko ibya Yesu ari ku murongo uri bujye ku ruhande gato akajyamo nyine yagiye ku murongo ubwo undi yinjiye Nibyo ibikorwa byinshi yakoze bitandukanye cyangwa se akora ibikorwa ariko se tikaturebe twabonye abantu bamamaye intware zarapfuye izindi zirazuka ziravuka izindi ziragwa izindi zirahaguruka ibyo rese igitangaza dufite nabandi twibagiwe basaye icyangombwa dusobanukirwe Imana ni iki dushakaho Imana niki dushakaho ikimana dushaka ko dukure guha gaciro yego kuruta ibindi urumva
nico dukwiriye guha gaciro kuruta ibindi nta kindi tureba yego turareba iki rero ibyasiras nabandi nabandi ni kura buhoro buhoro twamenya noneho amanuze zo kuvuga aravuga ngo ngimana yazanye nari mu gushungura ngirimo kugosora yego ariko ntago ibintu yavuze ni inkumbi ari yo gosora imyaka bya bindi ibijonjori ibisho ni inkumbi sinzi ukuntu babyita ariko bimwe ni bijonjori reka tubifate ngo ni bijonjori yego bijonjori birimo kugenda bigira gute bisigara bivamo mu bizimu yego so rero pika twihanganishe umuryango wa Silas ariko ikintu cyamukuru cyane gikomeye nuko Silas nabandi bakwiriye kwigira kuri icyo kintu yego bareke kwitesha gacho bene karakagene cyo kurweguri yiba umugore mutagishoye kubana yego mumenye ko Silas urwego ari ntabwo ajya kubura kuba yabura umugore b'umugore bayi baratandukanye mu buryo bw'imwe n'amategeko yego hari impamvu yagomba gutuza akatekereza ikindi kintu cyo gukora amenye ko igihugu dukoreramo ari igihugu cy'amategeko yego kigendera ku mategeko amenye ko dufite ubutabera burenganura abarengana yego tumenye ko ari igihugu kigenda cyumva ukuri aya nibyo biteye agahinda biteye agahinda pe none uyu munsi ndimo ndibaza uri mwana w'umukobwa niba yarabayeho adependinze kwa Silas ibyo kurya kwambara n'ibindi bitandukanye ariho abikura muri rwarugo uyu munsi wa none Silas nafungwa uri mwana w'umukobwa arabahate none se karabahate aragenda giwabaje kubaje gucishura ntose amategeko reka gukurikizwa ngo kugira ngo umwana abeho bareka guhana se umunyacyaha barahana umunyacyaha bisigaye byo kubaho ko ubwo babyemenye bose bose bamushyize muri libuno se bamushyizemo bazi kaza iyo amutwara muri gacaca bakamutwara mu bunzi nayo bakeneye ko abafasha hanyuma akajya muri gacaca bakarega bakandikanye uburyo agomba gufasha umwana ariko bishimiye kumutwara muri libu Ribure na kindi kintu ihani cyahe kurikije cy'amategeko avuga kuri icyo cyaha yego niki muhama neza arahanwa narakatirwa ubwo se aho ngo ni haba harabayemo wenda kwihuta ko ababyeyi bagahita batanga ikirego vuba wenda yari yaremeye kuba yanafasha umwana sindi bubyite ko ababyeyi ntabwo naganire nabo sindi bubyite kwihuta uko sinzi cyabiteye ariko of course iyo hagutukajya muri libu kajya kurega umuntu kuri libu ukeneye kurenganurwa kandi libu inagi hano umuntu ikurikije amaraga mutima yawe oya ihano umuntu ikurikije mushingano zayo siribu okay ubucamanza yego bahano umuntu bakurikije uburemere bw'icyaha ufite yego ntago baguhana bakurikije amaranga mutima yawe wa mureze iyo amaze kumushyitsa hariya bamuhana bakurikije yego ubwo amategeko avuga kuri ingingo ivuga kuri icyo cyaha bakoze yego rero nawe icyaha nikimara kumufata neza azahanwa bikurikije guhohotera umwana utuje imyaka y'ubukure ikivuga yego yego azahanwa bikurikijwe ingingo yo guhohotera umwana utuje imyaka y'ubukure kamutera inda bivuze ngo umwana agiye no kujya mu bibazo rega byo kuba niba yari umwe yagorwaga arwana n'ibimutunga ari umwe agiye kurwana n'ibibatunga ari babiri hanyuma pastor ibi bintu kubera iki byanga bikagaruka mu cyo twakwita wenda gospel abashumba inama bayoboye buretse gatoya akanweka reka urakoze akanweka nkavane mu rujijo yego nago ibi bintu birimo kuba muri gospel gusa oya nahandi hose birahari ahubwo ikibazo ariko turimo kubona ni itoroshi y'abantu bose itunzwe nago ariho birimo kuba
uyu munsi ni itoroshi reba itoroshi y'abanyamakuru yababigize umugore n'abatarabigize umwuga y'amashosho media y'inzego z'ubugenzacyaha zose nose ubureka nkubaze yego ubu uwo bita fata ku mavuta eh ni umugospo fata ku mavuta ako fata ku mavuta nayo nigeze kumva ibyo binasa nk'ubivugwaho umukozi w'Imana n'umuhanuzi aya fata ku mavuta yaratukanye arasuzugura yego yaga kwitaba isego z'ubugenza cyane amavuta ubundi bafataho nta mavuta bwoko cyo ubwo se ya yandi nyine baba iyo ni izina ni izina yise nk'umuntu w'umustari nyine ubwo nawe numara ku mustari ejo zabuta kitwa Tom nanjye muze kwizina ry'ubustari iyo arahisemo yuko uzastarira kuri Tom ubwo niyo zina rizaba ry'ubustari nuhitamo gustarira kuri fata ku mavuta cyangwa kuri fata ku mwenda uzagera afata mwenda so rero buri kintu cyose abo ngabo abantu hirya hano nago turimo gukora nago ikibazo cyane abantu batonya no kwibeshya ngo kiri muri gospel ngo ibyo bya byose ngo biri mu gospel dore ba bishop Harerimana abande bose barafunzwe abahanuzi ngabo baragira gute baravugwa hibi baravugwa ubujura baravuga ahubwo itoroshe yego nitunzwe ngabo bari ne gahonga irengo yoro inzoka aho ni itoroshe igize gute itunzwe niho barimo gushakira makuru ndese ariko nanone burareka nkwereke akenshi niba reka tunabyemere gospel nacuruza abakozi b'Imana baracuruza pastor reka ubundi reka nkwereke ikintu kugira ngo wumve neza ibi bintu impamvu itoroshe ikiriyo aho hantu nanubwire buveyo vuba aha impamvu leta zava vuba niba arigeze ubona cyane cyane nk'ahantu hari abantu bakomeye ahantu hatandukanye hari bitara bajya bagira binini biba byaka bizenguruka gutya bicunga umutekano ndakeka rero iyo hari ahantu hari ikibazo gitungayo kikaguma ubwo nyine kirahamurika naho wagiceke uya uzareba ari amatara ubwo ndagukoreshwa ari nuza aya matara cyane cyane y'imirasira ari yari nuza diatara bashyira kuri buri abukiyoske yego rya kamera kundi ari ryanyeka ari connection na kamera ndakeka eh ucoye bari bakora na kamera gata ryicaho rikaka rikandika gutorosha yego so rero nuko nguko natwe turi connected rero byajoka ko muri gospel ariho hantu hari ashobora kuba hari amabara menshi amabara oya amabara ari ahantu hesha ahubwo cyane muri gospel nitoshe uyu mugubu iri yego akubera imyitwarire yagigaragara itari myiza byatumye na leta ikuraho itwikuruye abantu bose bashaka amakuru yose amatoshe yose amatoshe bayerekeza he muri gospel ariko buri hari ikintu ngenja nemera rwose ijana ku ijana ubundi ndi mu bantu bakunda kwemera ibintu batinze kugira nyemeze ikintu nyimundire kuri Tom ari ikintu nyemera mu buryo bwo kugira ngo noroshye bye kuba birebire ariko ikintu njya nemera umugore umwe wavuze muri bira avuze ngo izina ni ryo muntu ngo na bari ni bisobanuye ubugo ry'ingo ni ryo muntu rero na Tom risobanuye kwizera gukeye gushidikanya mu myizere none se ibyo uko niko kuri pe kujya wazanyumvisha ikintu birati bizi yuko Tom wo muri bibiliya w'intumwa yanze kwizera ibyo wamubwiye neza kerekaje mwikoreyeho urese urenda gutandukana na Tom mugenzi wa gute rero ba Tom nabo bemera ibintu batize ko ari ikintu njya nemera ntajya ngora naho pe ni ibintu byanyezanyemo akenshi ibintu bijya kubaho gutya bigatinda bikavugwa bikagira gute haba hari impamvu hari giye rero Imana irebe ikavuga ati ibintu ko mbona bitagenda neza dekadiratara cyangwa itoroshe nyitunge yo bajye hanze njewe ndabishyikira kujya gitoshe itungwe kubera iki nabenshi ntago bari butinye yego kubera ko batabishaka baratinye kubera ko batinye amatoroshe bra rero ikintu kinera ubwoba nuko akenshi ari abantu bakora ibintu barebeye ku bandi ugakora ikintu nkaba ndi umufana wawe nkukunda nkisanga nanjye ndi gukora cya kintu kuko nakikubonanye aho nanone na message mbi cyangwa ubutumwa reka tuvuge nk'isomo kubera ko nshobora kureba ibintu byawe nkabikunda nanjye nkabikora yego aho noneho nta kintu baba barimo kwigisha abafana babo abakize bariya se abariya bose ubuze tarashiri muri gospel reka twivugire abo bagospel amabara reka nkubwire umufana agufana kubera ibyo umugezaho yego ariko nafana amafuti yawe ariko pastor reka nkubwire
ntabwo urahura n'umuntu w'umusore reka wenda mvuga iki kintu abasore bagenzi banje banyumve neza ariko nanone simbishyigikiye nanjye ukabona umusore yamanuye ipantaro ifungiye mu ntege hejuru yambaye wenda TI iriho uruganda runaka rwakoze iyo TI wamubaza cyangwa se wagerageza gukura amakuru gasanga yamanuye kubera ko yabonye wenda nk'umuntu nka 50 cent yabonye undi muntu runaka yamanuye none se nabikora kubera ko yabonye wa muntu akunda yabikoze n'ose ubundi mwebwe ubuvumbuzi bw'urubyiruko rwo mu Rwanda harugo mugira cyangwa ubwo murakopera nyine nibyo nkubwira gute rero umuntu ukopera ibyo bintu atabikopera none uko nko kuri abo bantu oya gufana uzimamvu se ushaka kumanura ipantaro yego uyimana kuzi ko nategeko ribihana itegeko rihari nago wabikora uzimamvu abantu bambara ubujipo uko bambara ubujipo bwa mini bugufi kwambara ubusa ko nategeko ribihana rihari niyabikora ariko kirya n'icya utakopera ku muntu kuko bizi ngo kirahanirwa n'amategeko wabikora nkawe wa pastor no nesurawe yabikoze ugira ngo avuga ngo nimfatwa nzaba wese abikoze akopeye ashaka gusaya yarakopeye windese nine ufata umwana ufata umukozi wawe ufata umwana wo mu rugo utuje imyaka warangiza nose tweza afungirwa se gusambanya umuntu utuje imyaka oya none hako wenda nawe wasabye arawo byabaye nagiye oya okay reka twe guca imanza yee imanza nabyo twagazaho bakabyaramwe yego icyaha ni gatozi ku muntu biye na muntu yabikopeye n'umukunze cyangwa n'umufana we nago yabikopera Imamvu nari mvuze kuri icyo kintu rona genagiraho ninsabire urubyiruko cyane cyane buri urubyiruko niba abantu bakunda kwa wisaba urubyiruko barimo gufungwa si urubyiruko Yesu ngo tuvuge ubuse bya Yesu uri ku murongo n'urubyiruko reka reka ufite umwana w'urubyiruko mvise ari mukuru acha kwa afite umusore yibara afite umwana w'imfura y'umuhungu ngira aramuzwe tukumuzi kera hashize igihe akiri umwana ariko ni mukuru yibara afite umwana w'umuhungu agenda agasiga mubwira ati narare mu nzu hano ataguhungabanyiza umutekano urumugore yego kwa mayeri uwo ni umwana reka reka si umwana okay nacyo noneho reka nibwirire abo bantu bombi cyangwa se n'umuntu wese wo yagira inama y'ubushatsi kugira inama reka gira inama buri muntu wese urimo kuri cyane iki kiganiro kano kanye mu byukuri niba uje ukora ibintu urebeye kuri mugenzi wawe aha nacyo kwiga kirimo mu byo aba bantu barimo gukora muri iyi minsi no aka kanya no kwireba we kugiti cyawe karwana n'iterambere ryawe apana kwishora mu bikorwa nk'ibyo ngibyo isa ni sauzi neza ko hari aho byagushyira kandi kuva yo byakugora Ndegareka ngubwira ikintu kimwe. Burya kuwondiwe. Bifashaje. Yego. Nejo hanjye hazaza. Ariko je Fred kuba wowe. Bimvuna mu mutwe? Yego. Gushaka kuba wowe? Bimvuna mu mutwe? Kandi sinubaka izina ryanjye ahubwo ngashaka kwamamaza. Ni nk'abandi kera iyo twabaga duhimbaza uhita no kuva umuntu avuga ngo Dawid aratamba mana yego ni wowe urimo kubyina sibyo ni wowe urimo gutamba ariko no kuvuga ngo Dawid aratamba kandi witwa Fred cyangwa bakavuga ati Tom aratamba mana Dawid yaratambye igihe cye yego kirarangira uyu munsi Fred nimo gutamba ariko ndimo kubyina Dawid aratamba mana ibaza ibyo bintu bihuza ari ndirimbo najyaga numva bavuga ngo bazagiye Yerusalemu nuyize iyo ndirimbo ngo kugira gute ngo bazagiye Yerusalemu iba ariho bazahurira na Yesu niba ari sinago nsobanukirwa sinasobanukirwa neza ibyo bashaka kuvuga none ngatekereza Yerusalemu ahantu umuntu ashobora kuba afite amafaranga y'agatega n'indege akajyayo irege Yerusalemu bavuga wowe ubyumvira mu mubiri Yerusalemu bavuga siri ni Yerusalemu ishyatuzahabwa n'Imana yadusezeranyije mbese kuki bayita Yerusalemu babwiwe ni Yerusalemu byayo hari Yerusalemu ishya ngo nuko mbona umurwa w'Yerusalemu manuka ubu bite byawe harimo urujijo oya ubu twibijyamo cyane ibyo twibijyamo cyane sibyo byatwicaje oya pastor dega twibijyamo cyane ko sibyo twaje ku nkuru ya Silasi oya Pastor rega ibi byose birimo biragaruka kuri rya toroshi mboni sishimanuka eh se ni Yerusalemu irimo nje ndibaza kuki bari ariko ni Yerusalemu kare cyo gukisezerano
Israeli. Ni igihugu cy'isezerano. Gifite isezerano ry'umwihariko. Aho niho ngira ngo usobanure. Turi bugufi kuri ya nkuru abantu ibi nabyo bakeneye kubimenya. Gute ibi tuzabifatira umwanya ko turahanga kamera hari natwe turahaye. Tuzabiha abantu. Genda tugira ikiganiro cyabyo tuzatubwira abantu. Akabantu nanone bibaza kuri iki kintu. Tuzagiye Yerusalemu kandi turahazi ko habaho. Wari washika Yesu bundi? Ntabwo ndashika ariko ndabizi ko habaho hari n'abantu. None se nuzajyayo? Yibutarashika se wowe wakugiye ngo ugiye wakwanga. Akakanya banegeye najyayo. None se kandi. Ajya kuri aho hantu bazabategera bazaguhita ikitagaruzwa. Pastor katuve aha nuko dushaka kubigira ibintu birebire kujyaho binyumvisha aha reka twigarukire ku nkuru yacu ariko kandi tunagana ku musozo mu byukuri tunabona bakongera kubwira abakunzi ba Dia Wacu TV muri mama kuri cyane iki kiganiro kano kanya n'ukuri iyi nkuru ni inkuru ibabaje ni inkuru ibabaje ku mugabo twemera kandi watangiye wishimye impamvu navuze ko natangiye nishimye pastor nago wanyumvise neza nakubwiye ngo birambabaje kubyabaye kuri ra muntu ariko nanone ndishimye kuba nyikoranye nawe nk'umushumba byari kungora kwikorana n'undi muntu kuko kugeza ubu none aha akugeza akakanya nsobanura ikintu gitumye wishimye kuba wakoranye nange iyo nkuru byagufashije iki aha icyambere uri umushumba arumva kuba ndi umushumba nibihagije abashumba barimo kugushira muri gereza Icyo ngicyo rero niyo mpamvu nakubwiye ngo iyo nza kuyikorana n'undi muntu twari kuba wenda tuyikora tuvuga ngo ngarika abashumba ugasaba wenda turimo turabatemera itaka turimo turagira ngo oya nimushaka n'uzi kandi baryitemeraho bo baje kuryitemeraho yego atafashe ku ngufu bihesheje iby'abandi kumbaraga yego abatesheje iby'abandi kumbaraga bakwira kuje amafoto y'ukoza soni ikintu bya atakwira kuje amafoto y'ukoza soni yego batetse imitwe abatatetse imitwe bagiye muri hoteli banga kugira gute kwijura abatakoze ibyo bagiye kwimanika none se umva biteye agahinda ubwo sinumva batarayitemeyeho biteye agahinda ariko uva taragitemeyeho tero mwebwira kuri uyu mubete icyo umunsi wari wese yakora kuri bo yego gusa dusaba abantu babimenye icyaha ni gatozi kuki kumuntu iba Fred yakoze icyaha ari pastor nago bivuze nga pastor wose bakoze nga Fred bose bameze nga Fred oya yego iba Tom urugi ari pastor akaba yihesheje ibintu byundi kumbaraga ntago bivuze nga pastor bose ni bamwe yego oya bose si bamwe cyo cyo bakibone ya ibyo byo nibyo abapasteri bose ntabwo ari bamwe hanyuma nabahanzi rero bose si bamwe yego kandi no nabadakijwe n'abatari muri gospel n'abatari abakristo bakora imirimo yabo isanzwe bose si bamwe ya ibintu byo birimo biraha muri gospel kuko none n'ubu yugero ngo bagiye gupimisha bitafata ku mavuta ngo barebe ikibazo afite mu mutwe yego ubundi baravuga ngo uru ngo iyo nkwe ibyo bya bwenge nibagera kuri zero gushya kuri 20 ariko ngo bakubisa ka machine ewa ngo karasakuza basanga kare muri kuri 298 ibaze gashaka gashaka karanarengesha igipimo kubgako karengesha igipimo hafi ngo karangirika basanga ibyamukoreshaga we suru mu gisuku ngo gusa ahubwo ngira ngo yaragiye rurenga ijana yego kuko ubundi ngo ubonwe ibyo bya bwenge nibura bifatira haga kuri zero gusa kuri 20% ariko basanze ari 198% yego urabyumva ndabyumva hanyuma ibirimo kuba muri gospel uyu munsi wa none je birimo biranyemeza ikintu nigeze gukoraho nanone twigeze gukora mu kiganiro hano tuvuga ngo uyu murimo haraba urimo by'umuhamagaro arimo naba urimo by'amaronko dega umuhamagaro n'agakiza ni ibintu bitandukanye yego umuntu kuba ari umukozi mu rugi wawe ntabwo bivuze ngo ni umwana wawe yego iki kintu wacyumva neza umukozi kuba ari mu rugi wawe ntibivuze ngo ni umwana arakora akabihemberwa yego mupfana iki mupfana akakora akazi kawe neza nawe akagukeneraho yuko umuhemba neza yego igihe nigishika muzatandukana
uyu murimo rero umuhamagaro hari iyo umuntu ahamagara gukora ibintu ko umwana mu rugo atabishoboye ariko atafite atari umwana mu rugo ari umukozi nyine yego niyo mpamvu habaho abana b'Imana nyakuri n'abana ba Satani nyakuri hakabaho abana b'Imana n'abakozi b'Imana niyo mpamvu giye nakunda kwemera cyane umuntu unyita umukozi w'Imana yego ongeraho umwana w'Imana kuko ndacyari mu rugo rwa data kandi ndwishimiyemo yego kandi niyo nakosa umwana nakosa agacishwa akanyafarika kongera kagaruka mu rugo iwawe ise naga muhindu igicibwa nabariya rero hari giye umuntu dushaka kumureba tukamuceye iteka nyamara atari umwana w'Imana ahubwo ari umukozi w'Imana yego aha pastor tugana ku musozo ndagira ngo ugire inama abantu babiri inde nande akubwo nabantu babirira deka ndagira ugire inama aba bantu babiri numuntu uri mu murimo w'Imana uyu munsi iki kiganiro cyagarutse kuri gospel nk'ibisanzwe nubundi kubyabaye ku muvandimwe yitwa Silas ibyima harya nibyi ibya Yesu ni ku murongo yego hanyuma no muririmbye w'umugospel twemera wakoze indirimbo nyinshi zitandukanye twanagarutse ku cyabashumba nabo barimo bavugwa muri iyi minsi ni inkuru ishaje abantu bamenyereye ndagira ngo ugire inama abantu babiri umuntu uri muri abashumba bari muri uyu murimo nabahanzi abashumba nabahanzi bari muri uyu murimo kubwo umuhamagaro nabawurimo abashumba nabahanzi bari muri uyu murimo nanone kubwa maronko kubwa icyo bashaka ndagiye ugira inama abantu babiri urakoze yego abari muri uyu murimo kubwa umuhamagaro baracyakomeje kukora yego nta kibazo mbafiteho nandi kibazo nabo bafite abarimo kubwa maronko no kubwa inyungu zabo bwite barimo gushyirizwa inzego z'ubutabera. Ako se abahurimo kubwo muhamagara babura nabwo baba bafite rega kujya bumenye ko umuntu ari mu murimo kubwo bambugira kubera yuko hari cy'umutima wanyu ushinze. Oya ndimo ndavuga. Rega pasta biragoye ko wabona umuntu ngo uvuge umubone ko ari mu murimo kubwa ubwo bambugira kubugira. Yego. Kubera ko hari cy'umutima wanyu ushinze uvuga ngo hanga nabwo abikoze neza. Ariko mu gihe ntacyo ushinzwe ubwo bandagira ubwiki. Why not mfite ubwoba. Abure najo majyana inama bameze neza yego aba urimo kubwa umuhamagaro koko bakagerekaho kuba ari abakirisitu bakijijwe yego ntacyo mbashinzwe oya ndumwe yego ahubwo aba urimo kubwa inyungu bahina karenge na bahine nakaboko yego hari kamera zibajomereye igitara kinini kireba hari igitara kinini urakoramo irakureba yego abo niba nagiye inama ngo nibahina akaguru nakaboko inda bayigabanye bavana amaboko mufuka bajye gukora akazi yego hanyuma izayo hanyuma niba bashaka gukorera Imana bayikore bafite bihaye bikwije yego kanzi neza ko nawe ayikoreye neza ngo ikorera amaboko sha wapi ndakura hi ibibaho nawe ayikoreye neza ushobora kwikorera amaboko Imana tureba yego ushaka kwihembeshereza vuba ikakureka ukajya muri ribo yego ukajya mu bugenza cyaha ariko itegereshereza no ryayo rirasohora yego n'icyo nababwira murakoze yego aha pastor urakoze cyane nawe asante sana murakoze cyane bakunzi bacu turabakunda cyane mudufashe mukore mukuri turaburi iminsi yego mudukore subscribe twuze abantu 1015 yego kandi vuba ushatse ku kiganiro twahita tuba ako kanye Magana ne babura ni magana na ni magana ne yes 2000 nakantu koroshye asante sana urakoze cyane nshuti bakunze badia wacu TV ni mureke duhinira ha iki kiganiro mu byukuri tubonera ko bashimira mwe mwabashije kugeza iki kiganiro hano imana ikomeze ibaho umugisha ndetse n'umuntu ubashije gukora subscribe cyangwa se ugiye kuyikora kano kanya mu byukuri nawe imana ikomeze ikongerera umugisha yagure ibikorwa byawe by'iterambere ibyo ni ibintu duhora tubifuriza umunsi ku munsi rero nk'ibisanzwe kuri mikoro mwari kumwe na Tom imbere ya kamera twari kumwe n'umukunzi wanyu Pastor Fred Sabiti, ciao ciao. Yes, murakoze cyane. Imana ibarinde.